Nuko bimeze ku kazi. Mbega byiza we! Sha, uzi ko ndushaho kugukumbura. Urimo urambaza Nadine? Sha, Nadine ari aho, nta kibazo afite. N'akajereri nawe nta kibazo. Ukumva ibijumba n'amateke. Sha, uzi ko ukiri wa wundi. Sha, nashaka uzahakonje ku kazi ukaza kudusura nkabigutekera neza neza, sibyo? Ese ko watinze kujya kuryama? Ese mba nshaka kuryama. Kuki udashaka kuryama se? Reka njye. Haguruka ugende ujye kuryama, ntabwo wikora ko amasaha yageze yo kuryama. Haguruka turebe igihe kigeze. Ntabwo uraryama? Reka, ntabwo nari naryama izi saha. Nzi ko wakereye ubundi ryama. Reka, ntabwo najya kuryama, kino gihe haracyari kare. Wowe se ko utari waryama? Nabuze ibitotsi. Reka reka, nta kibazo, twagenda nka mama dukumva se wabibona. Guteze? Urabibona twese ko ntabyo se. Chérie, nako Nadine, uzi ko Hasi kuko ugeze nashira ngo ikibazo. Hasi nayo ndaryari. Ndabivuza ko nta kibazo. Mu buryo bumeze wowe urasanga byinshi ibintu, ariko rero sinibanga. Tujye kuryama, kuryama. Usigaye ukesha. Ni benshi. Siko nsigaye uri mwiza. Tujye kuryama se. Nta kibazo. Nta kibazo. Zivuga ko umwana yasinziriye. Namuryamishije, nta kibazo. Ukangutse kare. Cya icyo nari narajyana kuri mbigezeho aho nshaka tuzamusangira pe. Chérie, Karame. wagize sha mwihanganire. Oya, nta kibazo rwose, ntugire ikibazo. Ibyabaye sha, byari bisanzwe, siko nakubonye. Numva ndahindutse. Oya, biriya nta kibazo, byarangiye, ntugire ikibazo. Rwose. Ubu nyine nabaye iwawe, hari ikibazo? Urabyemeye? Nabyemeye pe. Ndabyemeye, ariko bizaba nawe gusa. Ubwo uri ko undi muhondo n'ibindi. Mukuru wawe ntazajye na gato amenya ko yatumara. Yabimenya se wabibwiwe nande? Ko agenda akibera mu kazi agahera. Akamwihorera agenda. Akazi yarakanguranyije. Yakuguranyagaza nyine, mwihorera mureka agenda. Sinakwemere ko nabaye iwawe. Ihorera nyine, ubwo ni uko. N'ukuntu mufura amasogisi. Ariko mafu ntabwo uba undebera cyumba. Umuntu w'umugabo afata amazi mabisi mabisi adatetse akayashyira mu bugari akayarikisha. Ikizima nuko ari ubugari rata bosi. Ariko bosi wacu, waba umupfu, waba umupfu. Nubwo uri bosi wacu, ariko dufite bosi w'ikigori. Umupfunire. Uzi ko wagira ngo ubwenge bwawe buba mu Bosi w'iki? kibuno. Bosi w'iki? Oya. Bosi wacu. Ikigoryi. Ku manyoko. Ako bosi. We, bosi w'ikigoryi. Oya sha. Ase neza ubu ubwo twari Ya. kujya kubumubise. Ipura yawe ndayiguhe ahubwo. Bosi ako. Ipura yawe ndayiguhaye ukabyagwara ubundi. Kimoto nta kinyabupfura agira. Umuntu bosi wacu w'umugabo ufite ubwanwa do n'aka kanwa do n'aka kanwa sha. Wowe ntabwo umureba. Da eh. Wagenda nawe ugenda. Mbabwire rero. Si ubundi reka nkubaze, ubundi mufashije imbabura, mufashije iki? Urumva uruhare rwanyu murukuyeho, urumva? Bana, reka niyongeze gakeya. Ntabwo wajya wenyine, nanjye turasanga. Kugira ngo mbabwire ngo we kumanya ko ubundi. Bosi watubabariye. Ahubwo ikimbabaje Dore byanatemye noneho byanatemye. Nk'uyu mukubitwa n'inkuba wampangitse ubu, mwese ntabwo muri uko mubibona ko Ariko bosi, reka nkugire inama, bosi. Tuzane itaka dushyiremo. Itaka? Kugira ngo bifate. Kwa muganga, uzi ko itaka ubundi si imyumbati wa mugani. Reka Ubu nkurunde ntabwo neza. Reka nkurunde neza. Bosi, reka. Bosi. Niko shaka umanya urimo konshuka ukazana itaka, ubu se ko bidafashe none? None se, bosi, nawe n'ubwenge buke bwawe. N'ubwenge ngakira ryo, akira ryo, irya, hekenya ku manyoko, hekenya maze umva mbabwire. Bosi, ari wowe wabirya kweli? Nimba se ntabirya wa mugani. Muri sore watubwiye ngo uratwima. Murananiye. Umva, ndababwiye ngo murananiye, nta soni. Ako bosi, ni wowe w'ikigoryi rwose, ntanabivuga njye. Ikigoryi ni Ntanabivuga. Ikigoryi ni ubwo ngo ikigoryi ni? Ase bosi, ibi bintu uba wakoze nibyo? Ikigoryi ni sha? Bosi, ibintu uba wakoze nibyo rwose pe. Bosi, wenda ngiye nuko natukana nawe mva nkututse ngo uri imbwa, ariko ntabwo ndabivuga. Imbwa? Ntabwo ndabivuga. Imbwa sha? Eh, oya, nari njya kubivuga, mbabarira. Mbese Nzagufura amasogisi. Muze n'ibindi uretse kubanza murimo kufatanya n'akababaro mwanya na zimbwa mwe. Gusa ni gute umuntu yampangika yarangiza akagira sha? Ahangaha bizakemurwa na leta sha, ni izina ry'Imana ndagatora mama. Ni gute wambwira ngo ndakose sha? Umva. Genda kugira ngo mbabwire uko byagenda kose, nataka kundwanya namwe mube hano mwumve hafi. Ngo Yesu ako mubare. Nasigaye utekera no mu nzira. Undi usara. Wowe. Asara. Umuntu Ibyasenye. ufite ibisafuriya yasaze na buhoro. Ibisafuriya birimo ibitsima byatemye gukomana. Ariko reka mbabaze kandi musubize. Uraseka ndi? Ntaseka, sindaseka wowe umusazi. Oya, reba noneho nimba muyita umusazi, sibyo? Ni gute njyewe najya kugura ifu umuntu akampa ubufu butema gute? Wowe wabyihanganira? None se ubwo ni ubugari? Ubwo ikibazo kiri ku mucuruzi cyangwa kiri kuri wowe umusazi utazi n'uko bateka ubugari? Ahubwo se ubu ni Ubu ubufu umusazi bwabiteye cyane? ubu umusazi usabwa na garuka byatunguye. Urumva ndi umusazi njyewe? Umusazi urenze no gusara ahubwo. Ntasoni nawe uramenya ko Ni ibiziba watekesheje ukabeshyera umucuruzi. Urabona iyi nyana y'imbwa ngo iransiga ubugari mvuye no kwisengera. Okay, inyana y'imbwa. Nzagusengera uzakiza. Agasenga imicanga. Ndabizi neza yuko uzakiza. Ubu urumva wakijijwe wowe? Ukizwa gusa. Bosi, twigendere bosi. Nyana y'imbwa gusa. Mama yanjye, umwana wanjye, uzi ko ibintu bigiye kumwica we neza neza neza, byamupfuye umusatsi. Si uwe ko ataba mu rugo nabyo bigiye kuzamwicira, ariko ndaza kubikosora, ndabwira Nadine ejo aza kujyana kwa muganga. Nikoze mbwira amakuru y'akazi. Akazi bimeze neza cyane, uragashya ya muntu ugiye gukorera muri Amerika. Arusha muri Amerika? Amerika. Umva, uretse kubwira, njyewe urabizi bakora twibyinira mbere y'umuziki muri Amerika, uzamurira iki? Ikintu cya mbere ni amaherena ya zahabu akuyemo utwo tuntu tujugunya. Zahabu ku matwi yanjye? Zahabu. Nzagurire bombo. Oya, nta bombo z'amamesa nzabona ayo sikuriyemo. Nzayiba. Aza kuzanira iki? Ice cream. Ice cream. None se chéri, ubu ngubu pe ugiye muri Amerika? Muri Amerika. Muri Amerika aza kukwakira ku kibuga cy'indege n'akajerari wacu ku kibuga cy'indege. Karame. Ijambo ntakimbabaje. Ni iki kise mwana wanjye? Uzangurira igipupe arakemba nijoro. Si Nadine wawe ntabwo upfuba, ariko nawe kajeri. Ko naraye njyenyine, imbere ikanyica, Nadine akaba na papa. Oya, oya, buri wese agira uburenganzira. Reka umwana Ajya kuryama. Amafuti yawe, reka umwana bwira aratakaje, ndakugurira wowe. Yararanye na papa yarangije arahonda. Umva babahonda. Cyangwa ujya kuryama. Sha, ibyanyu byajya ahagaragara. Ibiki se? Ibyanyu byajya ahagaragara. Iki? Mbwira akajeri, mbwiza ukuri niba koko ibyo umwana ambwiye ari byo. Iyo ngiye mu kazi, wowe na Nadine muraryama. Bamubwira arakubeshya, ariko ntameze. Nadine yasohoka agiye hanze, agarutse asa mwana yasinziriye. Aho umwana azicurira rero, nsanga Nadine yabyutse, yibaza ngo Nadine yaraye mu cyumba cyanjye. Uyu mwana atazi ibintu bibera hano muri uru rugo. Ni umwana nyine, so bivuze ko ari umwana. Ntabwo ari umwana cyane wo kuyoberwa ibintu. Ubayobewe inzira iva hanze n'ijya mu cyuma, arabiyobewe se? Ako paka jeri, ubona ndi umwana? Ibi byose ni igihembo cy'urukundo nagukunze. Na Nadine, umwana wa mama, twose ibere rimwe, niyo nyiturano mu mpaye. Nadine ageze aho agera no mu cyumba cya Nadine. Nadine hasi barahamagara, akitaba n'agasuzuguro kawe. Witabisha amaguru rimwe. Ntabwo ari cyane, itabisha iki? Iki ni igiki? Ni icyo uri kureba. Ikariso mu cyumba cyanjye, si ikariso y'ikinyejana. Umukobwa w'inkumi nk'uyu nguyu wifata agafata ibikariso, ubu uruwa mu cyumba cyanjye usigamo ikariso. Kujya mu cyumba cyawe uri kumva ari ikibazo? Habaye iki? Habaye iki? Ubu umwana wa mama nakiriye, nkakwakira, nkagushyira mu rugo rwanjye, ugeze aho undengera. Cyane. Nadi. Iki? Ugeze mu cyumba cyanjye. Kujya mu Ugeze cyumba cyawe uri kumva ari ikibazo, ko aribyo ndi kukubaza? Faza, ariko habaye iki? Habaye iki nyine? Wowe urokoza umbaza ngo habaye iki? Habaye iki? Habaye icyo ubona. Tureba, arabeshya, tuza ariko. Habaye iki?